icyaha cyo kuhesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya mu gihe n'umuryango wanjye washusha naho unyanga ukeka ko icyaha ndegwa naho naragikoze ngira amahirwe leta y'u Rwanda iramfasha bamumwunganiza ubu mu gihe ngiye nta bushobozi nari mfite bwo kuba namwishakira bari aho twicaye muri gereza tubona RCS iraduhamagaje duhura n'abantu bo mu rwego rwa RBA umwunganizi aranyunganira mu mategeko ndaburana bamporopoza imyaka itatu ntago nasomewe baransubikiye ariko aka kanya ka none mfite icyizere cy'uko ubwe yaburanye ibyazi areba mu bitabo by'amategeko ingingo zishobora kundengera ku byerekeranye na ISMS ISMS uburyo bw'ikoranabuhanga dukoresha mu kazi kacu ka buri munsi ni ukuvuga ngo ihuriza hamwe amakuru afite aho ahuriye n'ubutabera ni ukuvuga ngo iyo harimo ibyerekeranye n'ibyo mu bugenzacyaha mu bushinjacyaha ndetse tubona n'amakuru no kuri gereza iyo dosiye itaragera ku mucamanza muri ISMS hari byinshi biba byakozwe ni ukuvuga ngo haba harimo izo dosiye zose ijya kugera ku mucamanza yanyuze aho hose ni ukuvuga ngo iyo umucamanza yinjiye muri system agiye gutegura urubanza amaze guhabwa na perezida w'urukiko ajyamo akategura mu buryo bumworoheye urugaga rwagize uruhare rukomeye mu kubanza guhugura abadamu bakumva ko bashobora kwiyubakamo icyo cyizere bakumva ko nabo bashoboye bakumva ko nabo bashobora kujya mu myanya ifata ibyemezo urugero dufite icyo bita conseil de l'ordre mu rugaga aho uyu munsi twavuga ko nubwo tutaragera aho bishimishije cyane ariko birashimishije nakoze jenoside ariko mu by'ukuri icyaha nakoze ntabwo nacyemeraga nafunzwe ngihakana ngeze muri gereza rero twagiye twigishwa gahunda zitandukanye z'ubumwe n'ubwiyunge na gahunda ya ndi umunyarwanda biza gutuma mfunguka ku maso numva nanjye uruhare rwanjye muri jenoside yakorewe abatutsi prison fellowship imaze kugera muri gereza bagiye batwigisha uburyo bwo kwiyunga ku buryo burambuye bituma numva mfite inyota cyane yo gusaba imbabazi abo nahemukiye kuvuga ngo ngiye gukora iki gikorwa byasabaga imbaraga z'umutima ndetse n'umuhamagaro udasanzwe ibyiringiro ni uko tubona by'ukuri turi kumwe n'abandi bafatanyabikorwa nka UNDP turi mu bikorwa bikomeje by'isanamitima ubumwe n'ubwiyunge gufasha abagororwa kwemera ukuri ku byo bakoze bakabisabira imbabazi gufasha abacitse ku icumu kwiyakira ariko no kongera kubaremamo icyizere cyo kubaho kumenya ukuri rero ku byakorewe umuryango wanjye nta nubwo byari binyoroheye kuko nabimenye ntinze cyane hari ibyo niboneye n'amaso yanjye ariko abana banjye babiri b'abahungu n'uwo nareraga na musaza wanjye kumenya amakuru yabo byarangoye cyane mpaguruka mu mirambo y'umuryango wanjye hariya mu seminari ndera nahagurutse numva ngomba gufasha abana babuze ababyeyi nk'uko nabuze abana kuvugisha ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cyacu mu Rwanda byagize akamaro gakomeye cyane mu rugendo rw'ubwiyunge kuko kuvugisha ukuri ni intangiriro yo gusobanurira ububi bwa jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo abantu bashobore gutera intambwe yo gusaba imbabazi no gutanga imbabazi bisaba ko baba bumva icyo basabira imbabazi usaba imbabazi icyo asabira imbabazi acyumva neza yumva n'ububi bwacyo yumva inabi jenoside yakorewe abatutsi yazanye mu muryango nyarwanda by'akazi dukora muri polise cyane cyane ko dufite igihugu cyiza kiriho gifata abagabo n'abagore ku rwego rumwe abahungu n'abakobwa abana b'abahungu n'abana b'abakobwa badushyira ku rwego rumwe bumvise ari bwo buryo bwiza noneho twajoininga polise icyo nakongeraho nsaba bagenzi bacu cyangwa igitsina gore ni uko bumva ko polise ari akazi nk'akandi
iyo rero turebye ku rwego rwa community policing iyo urebye aho tugeze yego inzira cyari ndende ariko tugeze ahashimishije iyo ubona ibyaha kugira ngo icyaha kimenyekane nuko habayeho gutanga amakuru ayo makuru rero tuyahabwa na partners bacu ubu dufite slogan ivuga ngo buri wese nabijisho rya mugenzi we dutangira amakuru kugiye icyo kintu buri wese nacyumva buri wese akumva ko umutekano wa mugenzi we umureba igihe tuzaba tugeze ku rwego rushimishije nk'abafatanyabikorwa yo UNDP iradufasha iradusupportinga mu buryo bugaragara support yabo turashima cyane kandi dusaba yuko twakomeza ubwo bufatanye ndumwe mu bagize komite policing mu mudugudu wa Mpanda dukorana na police muri ubu buryo police dukoresha inama kenshi kandi baduhaye nimero kwitabaza 112 mu gihe bibaye ngombwa kandi bakadutabara vuba dufite inteko rusange y'umudugudu duhamagara inzego zitukuriye bakadufasha guhugura abaturage tubakangurira kwirinda urugomo no gutangira amakuru ku gihe bavuye ahantu umuntu yavuga ko ari kure kuko kandi dufite abajura benshi twakoze imirimo ikomeye kuko twageze n'igihe tuba ba mbere mu rwego rw'akarere ka Ngoma intego ya mbere ni ugutangira amakuru ku gihe kandi vuba dukoresha telefone duhamagaraho komanda wa police mu karere cyangwa mu murenge cyangwa tugahamagara ku 112 2010 aho twatangiye gukandana na police kugeza uyu munsi ibyaha byaragabanutse Whichever sustainable development goal you look at, justice is the defining thread that runs through all of them. And in order for sustainability of protected areas to prevail, there needs to be some justice. Whether it's reduced inequality, SDG 10. Today we're talking about increasing inequality, and that can only be reduced if we have some form of justice going on. So Sustainable Development Goal 16 is very, very important to how our societies are going to function well. It's the silver lining that brings all of them together, that brings our societies together. So our work as UNDP has focused on ensuring that those three factors play together to deliver a justice system that works for Rwanda. Thank you.